Do do do, garuka inyuma, urarenga kuri video yanjye, nta n'isoni ufite. Garuka inyuma sha, nanjye umereza like kandi unakore na share, ubundi uramfollowing, ubundi nanjye nigirire gutya nimerereho neza. Bakwita ndetse kuri YouTube kandi? Cyangwa ushobora wandikaho Gisusu Comedy. Inde? Gisusu Comedy, ubundi uhita uyirebera. Kuri YouTube se? Kuri YouTube nyine. Kuri Cyangwa se YouTube ugere niko kuri witwa? TikTok. Hose amazina yose ni Gisusu Hose ni Comedy. Gisusu Comedy, kandi utibagiwe na n'iki. Iyi video ni iyawe se? Aha, aho ngaho tugiye kwiba, tugiye kwiba. Ko mbona ukina neza sha? Gira gira. Yewe we, ubu iyi ni iyawe, reka Ni iyanjye nyine. Reka ngusharinga kuri WhatsApp, mbanaho na groupe, urumva? Eh, eh. Na ba Nsabi na ba Mitutu tubanaho kuri Abo ngabo. groupe. Ubundi njye nibo nshaka. Niba ushaka kumenyana nabo, nibo nshaka. Reka ngushayarengeho kuri Nsabi. Uzi ko na Mitutu namwandikiye sha, nanansubize. Mwese ko nuko duhuriyemo, uri umukomediye burya? Cyane rwose, hano njye baranzi. Oya, nanjye rwose ndi umukomediye. Hey. Dore videwo zanjye, ujya kuri YouTube ukandikamo Mafuri Comedy kuri YouTube, no kuri YouTube wandikamo Obedi TV ukambona. Dore iyi niyo foto iriho. Do si ureba sub mfiteho se do? Kari byinshi. Ye, sub zo ndazifite. Ahubwo gira gira natwe tuzamure, gira utuzamure. Oya, reka nkwereke, fata nimero yanjye, ejo nzaguhamagara. Ndi umukomediye, ejo nubona Ubwo nakoranye twari. Nubona nakoranye na Nsabi, uzavuga ati uriya niwe bita Amafuri, ninjye bita Amafuri. Ahubwo twari yanjye. Yiyandikiremo, uko naba mbonye undi mukomediye mushya mu cyaro sha. 82. Ninjye bita Amafuri Comedy, ntujya umbona kuri YouTube? Dore ni iyi ngiyi. Ko ufite namba zoroshye sha, uzi ukuri n'umukomediye koko biragusa. Sawa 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 sawa. Sawa rwose. Mwibuke gukora like na share, mwamfollowinge, ubundi twitwikire. Nanjye jya kuri YouTube wandikemo Obedi TV, ukore subscribe, ukore no kuri share, ubundi unshayaringe, tuzagumya neza tubana mu mahoro. Bye bye.